ibaza umuntu ujya kwemera gupfuburwa urumva ko naba yarapfubye none ibaze amafaranga guhereza babisaba ngo umupfubure byanyabyo urumva umupfubure kurya nta nagapfube kangana n'urwara gasigara nese akamaro ubikora mu buryo bw'akazi cyangwa mu mufiti yafe ubikora mu buryo bw'akazi none se umuntu yaba kwishyura inzu y'300 urumva nta kazi ugira gukorera stoke akujyana nabo akagushopingira akakwambika imyenda myiza ukahashumika urumva none wowe ni gute utakiyaranje kugira ngo uwo muntu niba yari yarapfubye umva abasore b'aba diaspora batumaze abakobwa aribo nabo aribo baririya natwe turi hano ne bande bantu bari kuri tele muri kuri tele ariko nta gafaranga mufite bace ne batwarirwa na rimwe mu mwaka wose ne batwarwa nabenda hamwe bacu none hano mu Rwanda usanga umutipe umwe afite amafaranga urumva abakobwa 300 nta mafaranga bafite ugasanga ninde uri hasi ninde hejuru ninde uri hasi ninde uri hejuru ninde ugiye ninde ugarutse ninde ugiye ninde ugarutse ninde ugiye ninde ugarutse Sandrine arahavuye haje Joyce arahavuye haje Fridaus aratashye haje Hawa aragiye ugasanga nubwo buzima urumva ibyo nibyo bituma urumva usanga nk'umukobwa hano yifata agataraba nk'urutipe rumeze nkanuze rufite urutwe rumeze nk'urw'igisamujyonjo ngo rwagiye gusazira muri za Canada rwakoreye amafaranga abazungu ntibarwemera urumva ntibagira gute ugasanga rwirwa rumuhamagara rukamuhereza amafaranga buri munsi $1,000 ahangahe urumva ngo ni diaspora noneho icyo gicucu urumva icyo kibwa kikamubwira ngo nakereke urumva ngo sex abasore bafite amafaranga ni Kigali ngo umukobwa basohoka undi aza gutyo hanyuma abakobwa bafite amafaranga byo hano Kigali bimeze gute abakobwa bafite amafaranga nabo bafite ubu Jackson nyine urumva agenda akagashukisha ama Jordan akagashukisha n'inuze n'ama ya Maxi ebana nako nyine kakaza ebana ariko abagategeka Alright, reka masuze kandi mbaye ikaze mwese mudukurikiye muri kano kanya mu bice bitandukanye by'isi. Uyu munsi reka duhere ku ba diaspora. Tugaruka hano mu Rwanda, mu ntara enye z'igihugu ndetse n'umujyi wa Kigali. Aka kanya rero twicaye ahantu bita kuri Great Hotel. Aka tujye tunamamaza ariko. Kabisa. Hano bahita kuri Great Hotel. Bwira mugenzi wawe Great Hotel. Ahantu ha fresh kabisa. Gado bimeze bite se bro? Ahantu fresh. Meze fresh? Anje meze fresh. Ni A guturuka kuri KM TV ariko ndagomba kugana n'abavandimwe Jado na Kamaro ariko bagomba nayo kuyimenya kwanza banze babwire mu gace bacire ku mayange abana bawucinge kuri KM TV tubana nitwa A tugiye kwatwika ariko byari ngombwa ko n'ubundi tuganira namwe nyine nko biri ngombwa dufashanya muri rusange duhana maidi tugiye kuganira kuri debano mu kanya imwe umunsi kurera kuri topic nk'ebyiri cyangwa eshatu noza Kamaro n'umunyamayide menshi cyane agenda twongera abandi ma idea ngutse nandi nk'ubari topic ishaka ko tuganiraho urumva ijyanye no kuntu umuntu yajya abona ibiceri ariko bibyaje mu gitsina gore gutese abagore benshi bafite amafaranga muri iyi minsi kandi barayatanga amaze kubivumbura amaze kubimenya amapasi va ku kirenge mwana yes ni Kamaro rero ntago kigiye cyumva ukuntu umuntu abakibwira abagore bafite amafaranga noneho bari abagore bari i Burayi bari abagore bari muri Amerika bari muri za Canada zira diaspora zifite amafaranga ikintu bakeneye nuko wowe nyine abantu mwumvisha kokombure neza ubona akagukubita umufungo ubwo bugofero yambitswe n'ubwo buderede bwawe ejo buno uzabugenda muri hamwe ufite igiparu nawe umeze nka nose urutwe nko rwafata ku mavuta ese muzamwahuriye he ahubwo bimuhere kuba mu Rwanda kuko bahari abo baragoye aba mu Rwanda ne bagasurugunya benshi nta kintu bafite ese ubwo we waza umubwira ngo umuntu yabakoreshwa na mbata umuntu akaguha amafaranga cyangwa akoreshwa na Skype ya mafaranga yo kugwemba yakura nawe ubwe akoreshwa n'ibisambo Emile ngwino nyibutse ya documentary ejo twabonye kuri Netflix wari wa mutipe bamwita nde Simon Leviev uramuzi Kamaro Simon Leviev ntago muzi uwo mukaritasi ndamuzi bro ndamuzi niwe muntu wari abakobwa amafaranga menshi ku isi ariko bababesha za ni prank bro ntago ari prank abantu byari riyo umunya Israel kabisa wakoza umunyarwanda kazi wayagwa n'uwe mu Rwanda kandi uzavuze ngo abayafite ni bake
nyine ntawe uhari. abayafite urumva baracyanago barakora divorce. ariko se ko muri modoka nyinshi zigezweho hano muri Kigali zitwarwa n'abadamu mu mashyamba muri za Canada bakajya gutema ibiti sibyo kubera ko harabona amazi meza. Uri kumva amazi meza atandukanye n'aya ngaha, abona amavuta meza kwisiga, uri kumva akabasha no kubona imirire myiza nyine yahinze. Abagore nibo batema ibiti. Oya ndi kuvuga ubujama nyine, ngiye kukubwira ukuntu abagore babona amafaranga. None agatipe kazanga kakaza kahagaritse amaraso karitse kavukamo bakavuye muri diaspora runaka sibyo. None kamara kuza ko kakaza kagafite amashori nk'ijana nyine, ubu baby nka butatu ubwo yiganye nabwo ubuziranye na mushiki we bwose akabushyira ku murongo, akaza akaburunda hano kuri Great ya Burundi anga ubwo abamaje gukora group diaspora vuye Burayi. Ubwo nyine aba baby nabo bafite mu mutwe amukuraho miliyoni akajyara downtown mu bishoro by'udukweto mu bebe akabonye nk'agafondansiyo. Ejo urumva nimba bamuguriraga amayinite bamutegeraga akamoto ndakubwira ngo dure Great koko yahinduye urwego arimo, atangiye kubona 5 cyangwa 10. Nimba abonye 10 rero bivuze ngo aza ahangaha nawe yihagazeho yigura udenike nitungaye 3. Ariko bro nta bundi bushobozi make up wenda yibonera igihe abona bya iboro bya by'ukwezi abibonera igihe. Mwese muzana ingingo tutari twateguye. None se ngo yari kuvuga ibyo ngibyo byose arabiyoboye yuko umukobwa ufite mu mutwe muri kino gihe ntago ari umukobwa ukiraga, umukobwa ufite mu matako akaba afite n'uburanga mu mutwe ntago hagikora. Anavuga ngo turi gukura ibishoro kuri ya diaspora nyina mukuru two dukeya kakanigana ko kakirekura yego karashaka kudatakaza ikuzo gafite amadolari ariko still azi kimuhangayikishije no gusubira Canada mu mashyamba bro. Akora amashyamba Canada bamwiki ariko ari amahirwe ukagenda ugatwara ikamyo yaho ku masara ari udufaranga ubuza agaciro k'udufaranga twiwanyu uko tuvunjwa. Nese abanyakanada bo ntago bazi gutwara amakamyo ku buryo abanyarwanda rero bajya kwitwara. Reka Canada naho hari imbobo zitize bro, ntago baziri imbobo. None ikintu kibyicara agenda agakiranga kone bazaziza nino zitwereka ibyo zize hariya zize zibidubwa bumenyi bwazo. Barande se babahembwa ibihugu byabo bashome nibahembwa babahembwa batandukanye. Niyo mpamvu nyawe bashobora kudakora cyangwa uvuga ati sade sinayikorera. Ariko none bino bihugu by'inanga urakora urumva ntunahembwe urumva ahandi none abashomeri bagaya. Mutumye rero twinjizamo indi ngingo mu kiganiro cyacu cy'akanya. Ubwo mu ngingo umuntu ngenda ashaka kubaganiriza uyu munsi najya turebe bavuga yuko abajene hano mu Rwanda benshi bafite ngo depression ikagaragarira ahanini mu bikorwa birirwa bishoramo ibyo biyobyabwenge izo nzoga nyinshi abakobwa ubwo busambanyi. Ariko bitumye ngaruka no kuri ino ngingo mase ngo abasore b'aba diaspora ngo babamazeho abakobwa ngo mwebwe ngo wapi awe nyeneye abasore b'aba diaspora batumazeho abakobwa aribo nabo aribo baririya natwe turi hano ne bande bantu bari kuri tele muri kuri tele ariko nta gafaranga mufite bace ne batwara ubwo nabo rimwe mu mwaka wose ne batwara ubwo nabenda hamwe bacu. Reka nkubwire bro, reka nkubwire uzi umuntu ufite igihe cyo kujya mu bakobwa umfasha uzi umuntu ufite igihe cyo kujya mu bakobwa ni wa muntu utaratekereza mani mu myaka y'itanu iri imbere cyangwa 10 yiri imbere bro. Twese twabinyuzemo dukoresha adresse yacu neza cyangwa nabi, ariko iyo wamaje gufokasinga hazaza hawe ngo ni urashaka icyo ushaka kubandi bro byose ushyira hasi mana ko ruzabo ntabwo zibonera umwanya mani. Ngiye mbere yari nijya baga wa nimero ukima nimero gusa shanga akora akazi, ariko ubu ngubu turahura amana nimero ngabagize ngo na saving warabihaze mani. Ubu ngubu umuntu wese nge mubaramo views I'm following kuri stati namara kumfollowing kuri stati direct nyine twibanira uko nta byinshi mano umwanya nawo hari kokombore online ntago nyina nazivamo. Izo staff ni zabaki ni zaba diaspora zaba diaspora usanga bari abatipe bose baba muri Amerika na za Canada ndetse ni Burayi, kubera ko hariya kubona abakobwa baho bari busy kenshi bari mu kazi. Ubundi igihugu kibonka abakobwa basambana cyane kiba kirimo ubukene urumva, ariko igihugu kirimo abakobwa badasambana kiba kirimo ubukire, kubera ko umukobwa abura ikintu cyamushuka nta mafaranga bamushukisha iyo afite amafaranga kugira ngo ubashe kumurongora. Abenshi bakaba bari na busy batabona umwanya ibyo. Yes, noneho n'abatipe rero usanga bano batipe baba hano nako baba muri za Canada baba nanga muri nuzo za Amerika nanga za Burayi. Ubusanga we kubona umukobwa byo ari umugoye, kubera ko abakobwa baho ntago bafite crise nk'abana banuza abantu bashadibu b'Kigali na banuze na ba Jocks, ntago bafite izo crise cyangwa buno bwana ngo bwana isi n'ubundi urumva. Bo baba basanga bafite amafaranga kuko usanga umukobwa afite nk'ibihumbi nka $50 by'idolari cyangwa by'amayero kuri account yiwe
urumva ari no mu kazi ndetse buri kwezi yinjiza n'amafaranga afite ibihumbi 100 noneho nta kintu wamushukisha noneho hano mu Rwanda usanga umutipe umwe afite amafaranga urumva abakobwa 300 nta mafaranga bafite ugasanga ninde uri hasi ninde hejuru ninde uri hasi ninde uri hejuru ninde ugiye ninde ugarutse ninde ugiye ninde ugarutse ninde ugiye ninde ugarutse Sandrine arahavuye haje Joyce arahavuye haje Firdaus aratashye haje Hawa aragiye ugasanga nubwo buzima urumva ibyo rero ibyo nibyo bituma urumva usanga nk'umukobwa hano yifata agataraba nk'urutipe rumeze nka nuze rufite urutwe rumeze nk'urw'igisamujyonjo ngo rwagiye gusazira muri za Canada rwakoreye amafaranga abazungu ntibarwemera urumva ntibagira gute ugasanga rwirwa rumuhamagara rukamwohereza amafaranga buri munsi $1,000 ahangahe urumva ngo ni diaspora noneho icyo gicucu urumva icyo kibwa kikamubwira ngo nakereke urumva ngo sex ubwo rero umukobwa nawe kubisa $1,000 ebana so kugenda arakitemanzura muri dusha akitemanzura mu buriri agahena urumva kaninyaza urumva online kuri WhatsApp urumva ebana ubwo buzima umutipe none agasara gatare bagasafite $100 by'amadolari agahita avuga si $1,000,000 akamamagara umukobwa mwishirire back statement urumva n'ibiki byose noneho azasange hano ni hano ujya kubona ukabona nk'impyisi yarongoye umuntu kazi wani Kigali ukomera ukabona umuhungu umusore mujene mwiza umeze neza yarongoye inguge kazi urumva ngo muri Amerika cyangwa hehe ukavuga se mwo kabyara mwe turavaye turajyaye urumva mujya mubibona se hanyuma sikamara nkunze kukubona n'abatipe benshi bavuye hanze muri za diaspora bifite na connection nini yani n'aba diaspora ubundi iyo bageze hano mu Rwanda ubona imyitwarire ikintu bahita bahugira hari iki kuko reka mbikubwire mu buryo bwihuse umuntu uvuye i Burayi amaze igihe kinini abaza ameze nk'imbwa yaciye ikiziriko urumva umuhungu Jean agera hano mu Rwanda ahera ku nda ya mbere urumva ntareba irwaye sida ntareba ishaje ntareba inshyashya urumva mani baza bafite ifemba y'abakobwa abasore yewe baba we baba bafite ifemba y'abakobwa aho kahuye na kuko sarahwitura bari baruhituze noneho n'umukobwa uvuye i Burayi amaze nk'imyaka 10 urumva bro agera hano mu Rwanda avuga ati shaka kombore gomba kugenda nzumvishe nzasubira bamaze kuzihaga umva mu cyumweru nta mufite uwo mwanya bro Iburayi nta mufite uwo mwanya asambana n'abahungu mu cyumweru cya mbere si minsi 7 cyumweru abamaze gusambana n'abahungu nka 70 oya ariko nukuvuga ngo ukuntu bimeze abahungu 700 ibi navuga nibyo ntago Iburayi bamufite uwo mwanya araciriritse kuko aba baby b'Iburayi man muri club akispendingaho naho kispendingaho man akina ko mavinga sex mugafata shambro mu kabari bikahita birangira man mu gitondo agakomeza ize n'undi agakomeza ize gusa nanone njewe nka Shadiba amaje gukireba utudeme twinshi atabizi yangije abana b'abakobwa hano urukumva yangije abana b'abakobwa yangije abana b'abakobwa none Shadiba uri kugira uruhare runini cyane mu abakobwa bari kwiyandarika ararufite yamenye taraye nawabwira ngo genda wiyandarike ahubwo baramufanye mukumbarenza kumufana bashaka kwihindura nkawe jana miliyoni y'aba followers n'ijana zazuzuza urumva ubwo ikibazo kira kuri kamera fresh ubereke ko nyina buri nyuma y'imyaka 10 uruhu rw'umuntu rurahinduka urumva ukagenda yuzuza miliyoni nyinshi nako agenda asaza wenda ngewe ndiwe nabiprofita hakiri kare ngahita shinga nk'uruganda rwitwa ngo curiza umubiri neza urumva limited urumva waya yarukoresha cyangwa ukarwita koresha umubiri neza limited urumva agahita arurizamo ayo masire yose n'ibyo bikaba flowing n'abano batipe natwe twese agahita ashya ejo mundi kuko azaba yaguye hasi yaguye kawo yatangiye kuzana iminkanyari agazaba kibona ba subscribe umva nkubwira kandi akantu bita bomano y'umuntu bro ngewe ngiye kuguha urugero kubera twese man turabashe nari ibintu tunyuramo umuntu akakubwira ngo umupfubuzi bro Kamaro nawe rakaraye kakagabo ni gute umukobwa ndakwiye amibozanye ni gute safari ngendo ndinda yakubwira mbwira naga ndinda ngo ni kire ngewe reka rero ndararema kugira site ngewe ntago navuga ngo ndi ikiremba urumva mu bukungu ahubwo ndi ikiremba mu ikofi akabazandukanye nibyo manashaka kuvuga niba mu ikofi ndi ikiremba urumva narongora gute arongora kabisa bivuze ngo umusore wo mu Rwanda ni Kigali udafite akantu nta kintu udafite akantu uzajya ugera ushake tanaziya cyangwa tamari wawe umugumane umunambeho urumva ebana nakubwira ijambo bisa nkaho atishimye usaba imbabazi upfukame
aho niyo kuvuga ngo uzenjoyinga ngo nawe ngo ukoreshe ngo nuza kokombure yawe neza ngo uryoherwe n'ubuzima sha ntago bizakubaho. Reka nkubwire uzihandagaza bagukubita umushahara uzumarire hano muri Great Hotel ejo mu gitondo bagusohore mu nzu abuza yo kwishyura ngo wari wasohokanye n'ikizungereza. Shaka icyo bita rembuka mu ikofi urembe umva rembuka ku ikofi kubera ko ku mubiri uri muzima nutarembuka ku ikofi uzahakareka. Nasara kantu ngo mupfubuze bro twaje tugira abakobwa dukundana bro kihandagaza ku munsi wa mbere kabisa. Takoranye napfubuye napfubuye we rimwe mu buzima. Mwana wabikoze icyumweru nicyo nashaka kubaza ubundi nyirize. Nabikoze rimwe umunsi umwe. Ese mana abanige bambwira ngo ngo numupfubuze ni gute manu. No bambwiza ukuri. Icyumweru nkuko ngo umunsi wa mbere. Nyine banza wumve gatoya uri kubibaza kandi ndi hano. Uzi umugore ibaza umuntu ujya kwemera gupfuburwa. Nuko kona barapfubye. None ibaze amafaranga guhereza. Babisaba ngo umupfubure byanyabyo urumva umupfubure kurya nta nagapfube kangana n'urwara gasigara. Nese akamoro ubikora mu buryo bw'akazi cyangwa mu mufiti yafe? Ubikora mu buryo bw'akazi. None se umuntu yaba kwishyura inzu y'300 urumva nakazi ugira gukorera stock akujyana nabo akagushopingira akakwambika imyenda myiza ukahashumika urumva. None wowe ni gute utakiyaranje kugira ngo uwo muntu niba yari yarapfubye cyangwa se imbabura yarazimye amazi adahiye urumva we yaranje amazi yahishe wagiye mbabarira. Niba gazi ishize amazi adahiye ataranaserura ugomba kwiranje ayo mazi ukayabirindura akibirindura kubera wowe ugomba gukora. None se ubwo ntubuhembwa se ubuhembwa bro? Ibyo bintu bivuga iki Kamaro kubona abatipe bamwe bashobora kwishora muri izo ngeso hano i Kigali nubwo wenda bakora nk'amafaranga ariko ni ikibazo mu by'ukuri ashobora kugiramo ingaruka nyinshi zitandukanye. Intangiriro yo bubwa no gupfubura cyo kintu cya mbere nakubwira nta wundi mugabo w'imbwubaho ura umugabo kuba kennye nagaro ububwa urumva ko abantu bose nago banganya ubushobozi ariko intangiriro yo kubimbwa nyine umuntu wakita imbwa ugitsina gabo ni umuntu w'umupfubuzi nago ugomba gupfubura mani. Ibaze gutunga no kurongora abagore babandi ngo bashimishe urumva ngo nibwo buzima ngo ugomba kuba bukagutunga. Can you imagine ufite amaboko uri umusore mwiza w'ibogari ufite ubwonko Imana yaguhaye ubwonko iguha amagufa angana n'ayabandi bantu bose wowe uricaye urategereje madamu yagiye gucuruza yagiye kuranguza ibyombo Mateusi yagiye mu Bushinwa urumva uraho ngaho n'igituzi uri gukora siporo uri kwirukanka mu gitondo wambaye ububogisa bugera ahangaha n'ubukweto bwa Jordan urumva uzamuka stade Amahoro kaza ukagera i Remera kaza ugakora ubupompaje mu muhanda ukajya muri ebana watwitse muri gym tonic ngo tegereje ko umugore ava safari ngo ugende no muri gate mu kibuno. Ubwo no ububwa azega Kamaro. Hanyuma twavuze ngo abasore bafite amafaranga ni Kigali ngo umukobwa basohoka undi aza gutyo. Hanyuma abakobwa bafite amafaranga byo hano i Kigali bimeze gute? Abakobwa bafite amafaranga nabo bafite ubu Jackson nyine urumva agenda akagashukisha ama Jordan akagashukisha n'inuze n'ama ya Maxi ebana nako nyine kakaza ebana ariko abagategeka umukobwa ufite amafaranga ateka yakondana n'umuhungu amurusha amafaranga aramuyobora urumva ndetse nta nubwo abafite umwayobora abafite nka 12 ayobora kugira ngo kanini kivumbura ahita afata akagenzi kako nikivumbura afate rugenzi rwako nyine gutyo tu nyine nabo babikora gutyo ariko amafaranga nta kintu adakoresha n'ibindi. N'abakobwa bari serious bafite amafaranga yabo bibera no mu kazi kabisa usanga batajya muri ibyo bintu nyine abantu bavuga ngo uko zitabaye siko zitabaruka. Hari benshi babijyamo bagusanga nibyo benda bahisemo. Hari n'abandi usanga bakora ama projet yabo akraninga ejo mu gitondo bakagira n'izindi project nshyashya n'ejo bundi bakagira izindi nshyashya ugasanga nyine ni inverse sibyo. Abona umwanya wo gukora ako kazi ariko akagira n'iki no kubona uwo mufunga akawa invest. Sawa niyo yanabikora akabikora sometime nyine ashaka kwishimisha ko nawe ari umuntu ntago yahanutse mu ijuru ngo yikubite ku isi nawe akenera wenda kwenjoyinga n'umuhungu akenera kwenjoyinga n'igitsina gabo akamwumva nyine fresh ubuzima bugakomeza urumva ariko nanone ntagagenda ngo abigira akazi abigira umwuga. None se bari abadamu bapfuburwa bo se bakora se usanga bafite n'inganda bafite n'ibindi bintu runaka ariko ugasanga n'ubundi still arakora akazi akagira umunsi wo guhamagara amatabaro cyangwa ukimu urumva bagahurira abantu ubundi bagakora practice
mu by'ukuri twabanze kugenda dusa nk'abasasira zimwe mu ngaruka abantu bashobora guhura nazo mu gihe bishoye mu bikorwa bibi cyangwa se bimwe mu bimenyetso bigaragaza depression ku bajene hano i Kigali, bimwe kwishora mu ubwo busambanyi no kugira gute. Hanyuma iyo uyitegereje movement cyangwa se imibereho aka kanya y'abasore n'inkumi hano i Kigali Kamaro, tutabeshyanye ubona babayeho gute? tubayeho nabi, ababayeho neza nabo ngabo babona amafaranga aturutse ku gitsina cya online, urumva wenda yiyerekeye nk'umu diaspora akamukubita ifungo, Jacques kunde kagenda abona ubwo bucire, ko nabwo ntabwo bumara igihe kinini mu gihe bugashira. Hanyuma abandi n'abana bafite akazi biyemeje baravuga bati kadukore, urumva tujye muri banki dukore, tujye twihumbire mu makoperative dushaka akazi, urumva ku buryo wenda bavuga ati ku kwezi nije amafaranga 200 cyangwa 150 ingahe, taza kwishyiramo inzu ya 100 cyangwa se 100, ngora gastoke mu cyumwe nzajye gusenga mere neza, ejo bundi nimfata credit muri banki nzayishyira mu buryo bunubu, nzagenda nubaka inzanaha, urumva cyangwa se ngene nshinge boutique imyenda cyangwa se iduka runaka ricuruza ibintu runaka, nyere gutabona bo babayeho ntago bari neza cyane, ariko byibura baba bari kuri balance yabona duke, ariko tukaba dufite ikintu tubamariye kubera ko bafite n'imishinga yo gukora, urumva barimo beinvest samo. None rero sasa babayeho nabi nabayeho ku ma depression gusa. Ni bande ibonera kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru abayibereye mu kabari, sibyo? Isigara, inzoga, urumogi, isigara, inzoga, urumogi, urumva wenda ikintu akora ari anyuzamo akambara neza kugira ngo byibura abantu batamucisha mu ijisho, ariko still nta mushinga musangana mu mutwe we, uko satuye umutwe we, urumva wasanga imbere wenda ari nk'ikiyi, ari nk'igicuma cyashizemo inzuzi, urumva nta kintu kiba kirimo, sibyo? Uko habaye harimo ikintu ntabwo yajya ahora mu bwo buzima gusa, yajya cenjinga. Wenda bazabona akamaro nigiye mu kabari ngiye kunywa, ngiye ni entertainer, zamvu yarankoze ibiganiro bingahe, ubu mukanya ugiye kuma 30 n'urugero, uri ejo zamba 100 undi mukanya 30 si 60, nicara hariya se we wakoze akazi, simba nakoze, simba ninjije, nzaba nakinye movie yaciye kuri YouTube, ukwezi gutegereze n'impembwa mbona yo kwishyura inzu, ejo bundi ni nkora umushinga wanjye, urumva nkawusharamo miliyoni 10 na zingahe, tegura n'udushow dutandukanye, ntegura n'ibitaramo nazadeshire n'iki mufite pour party hano nshaka gutegura muri Griti, nani biba bihuriye wangu, mushatse mwareba kure, vuga ngo kureba kure. Munsi ugiye kwigisha abaje. Hanyuma se ngiye ndi kwibaza, ejo nabonye mu minsi hamwe mu Miss Rwanda avuga ngo ndashaka kurwanya ikibazo cya depression ngo kiri mu rubyiruko hano mu Rwanda, uko kimaze gufata indi ntera. Mu by'ukuri ugasanga ko wanamuganire natwe wenda turi Kigali tuba tubibona abasore n'akabakobwa benshi cyane, nabonye umubare munini w'abakobwa. Ninde mu Miss yabivuze? Sinibuka izina rye neza, ariko nigeze kubibona ku ma interviews. Depression rero abantu bavuga ziratandukanye, ushobora gusanga ejo bundi nava muri Miss Rwanda adatowe nawe azajya muri wa mubare w'abantu bagomba kugira gute guhabwa amahugurwa kubera depression, nabatuje. Nubwo depression nyinshi hano i Kigali, ubwo nkekeza ko ziterwa n'ubushomeri. Ziterwa n'ubushomeri, ariko nago reka akazi nabo kabuze completely. Akazi karahari kubera ko nakeza ko umuntu wese akazi yashaka yakabona, wakabona, ahubwo kumenya gufata decision yo gushaka akazi nicyo kintu cyabuze. Ubwo rero birasaba abantu babuze abakozi hano mu Rwanda. Barababura. Ari kampani neza ikabura abakozi. Irababura, birashoboka cyane. Uti gute? Hari gishobora gusanga uri gutekereza kuri umukozi ukwiye gukora muri ira kampani runaka uri gutekereza, ariko ugasanga mu by'ukuri iyo kampani na target ifite ntago wari we mukozi bashaka, so urumva rero baba barabuze umukozi, ariko wowe ukumva ko uri kurengana kubera ko utari kuyikorera, ariko mu by'ukuri target bafite isi yo gukoresha wowe, no gukoresha wa mukozi wundi bari kureba bakabona yuko byanga byakunda 80% bari guhuza, cyangwa se bashobora kugira ashobora kubavana kuri step akabageza kuri iyi. Abakozi barabura, so bigaragara gutero cyangwa se umukozi aboneka ati iyo umuntu utamucalenjinze ntago amenye uriwe. Iyo company urumva iyo ugize nk'akantu gato cyane ukora kenda gusa nako iyo company ikora, nego bahita babona ko wa mukozi ahari, urumva bakaza kugufata bakakuzana, noneho ugakora iki ukabakorera. Niba ushaka gukora ahantu mu kigo runaka kugira ngo bamenye skills zawe, urumva cyangwa se barebe experience yawe, urumva biragusaba kuzacokoza, none ugakora akantu kamwe gashobora gutuma bagutekerezaho. Niba gutekerezaho bazakugira umukozi bagusinyisha contract baguha amafaranga menshi, ariko nanone mu buryo bumwe cyangwa ubundi bazabaguhemukiye, uko bazabapfukiranya ibitekerezo byawe, urumva bitwaje imbaraga z'amafaranga, nabyo ntago bari byiza. Uremera ngo nakamaro ko mu Rwanda akazi karahari, n'abajene cyangwa se urubyiruko badashaka gukora, cyangwa se ahubwo nta nakazi gahari?
Kamaro se yavuze ko hari akazi. Yavuze ko hari akazi ahubwo ikibazo ari abajene bamwe na bamwe badashaka kwitabira umurimo. Arabizi neza ko capital siri kuboneka birizi cyangwa. None se kankubaze mo ntabwo turi hano iyi piscine ntabwo ikeneye nuze metre nageur. Ndayikeneye. None se Ariko reka nkubwire. Ungu waruri. Wabona batamukeneye. Okay, reka nkubwire. Batamukeneye gute se? Ushobora kuza ukagikura mu Twanda urumva buhoro urumva. Bose akazavuga atari ko umuntu banza kunda amazi kuyasukura gusa. Bavuga ati bose naga ari gukunda gusukura amazi. Ahubwo naje gusukura piscine kugira ngo mpakaze. Gatakubwira ati mfite n'indi hoteli mu Kinigi. Mfite n'indi hoteli cyangwa mfite n'indi hoteli Kimihurura. Ntago wabura akazi bro. Ibyo byose n'ubushake. Reka nkubwire. None se kankubaze. Uyu munsi k'abanyamakuru bose badutunga mikoro. Bakadushyira imbere ya kamera tukavuga. Hari umuntu wamvanye mu rugo cyangwa hari ubona hamagana mbwa ngo ngende umunyamunwa. Nagiye imbere ya kamera, sibyo? Mukubita umunwa wa mbere, asangiza mugenzi we mukubita umunwa. None uyu munsi nabaye nyiramubandi. Sigende twanyira mu bandi. Kamaro. Uri umunyamakuru, sibyo? Sorry gato niba naguciye mu ijambo. Umunyamakuru kamera nawe Saro Kamaro nawe yakoze itangazamakuru igihe kinini na n'ubu aracyarimo. Ni umwentertainer uzwi no mu gihugu akurikira cyane social media. Ejo bundi Shadibu yuzuje aba subscribers 1M. Ni ikintu gikomeye nta muntu n'umwe hano mu Rwanda uragera kuri icyo kintu. Hano zabirote. So icyo twavugaga cy'akazi kan breaking shot ikintu twavugagaho cy'akazi. Icyambere hari peer pressure. Sibyo njewe udafite kirengera sibyo man uvuka mu mahudura aho ngaho nyine udafite famille yishoboye. Ngamba mfite amahirwe yo kwigana n'abana bo kwa runaka mu bigo runaka kuko wenda nabonye Bruce kubera iyo relationship dufitanye iraza nkaba in touch nayo bigatuma njya kuri peer pressure kubaho uko wowe ubayeho cyangwa uko we abayeho. Bivuze iki ntabwo rero imba twariganye mana uraburi gukora muri ministeri runaka amane ngo nze mbe umukirina ku ntebe shuri narakurushaga mana manota. Iyo ni peer pressure ni nayo iri kugaruka n'ubundi mu bakobwa bashaka kubaho nka Shadibu koko bashaka kubaho nka Baketi bashaka kubaho nka barunaka ngende bari kubona bari kuba successful. Keti yujuje inzu etage uzare kwirebero. Shadibu ne umunyarwanda kazi wa mbere nako ni umunyarwanda uzuze 1 million kambibira kabanga ngiye kubibira kabanga. Abakobwa bafite ibibazo nk'iby'abahungu batoreye ibyuma muri iyi minsi. Nimba uri umuhungu warateruye ibyuma bro biragusaba goza kugira ngo ugumeze unyereke kagashusho kawe man. N'abakobwa bafite akazi warahoroswe shaka n'abakobwa bafite akazi narakubonye uganguje ufite ikono urumva nibyo imitsi mike rwose bose zose barangira basigaye warahoroswe. Nago hagati bateraga nkubwira ngo uterure mu bwonko uragenda uganguza amaboko urumva n'igituza. Dore nateruye mu bwonko ugiye kujya ugenda inyuma sha. Nicyo navugaga no ku bakobwa nabo bakobwa bari kubikora bari yereka abagabo ariko hari abandi bana 18 19 n'umubiri wabo ugaragara neza ko make up ari nkeya kuruta izo bafata bo basigare kuri make up iminkanyari n'ubundi bahisibisha poudre bikanga. Uri kubyumva neza man bivuze ikirere abantu bose baritaringa na mukinyo wa football nagarenza 35. Ariko abakobwa ntabwo babyemera gutera hano ari hariya man wabyemera gutera hano ari hariya zase ku mugabane w'Iburayi bafite za 40 n'imisago imyaka. Ariko n'abakobwa bayigeza bakimeze neza. Oya barayigeza ariko ereka ko umusileyi ntago ari ikibazo cyangwa kuba uri umuntu kuba umusileyi no kuba uri umuntu ugendana n'ibigezweho. Ngenda kubwiza ukuri ndashidikanya ko uriya yitwa nde uyu murumuna wa Kim Kardashian usiga ufite amafaranga menshi Kylie Jenner ni bari Kylie Jenner urumva uriya mukobwa ebana ejo bundi yujuje billion urumva yinuza y'amadolari billion $. urumva kuri amafaranga menshi kandi yabikuye kuki mu gusilayinga guriya nyine gusilayinga agera hanga acuruza amastring acuruza n'amavuta urumva ariko bikurikirwa n'abantu bamuforoyingaga n'iki n'uburanga. Hungu muri we mukobwa ukiza akijwe n'ibyo bintu nka biriya Shadibu nyine bikora nka Shadibu mbese ngira inama aba bakobwa
bamenye ko ku myaka yabo 27 baba bari kuva mu kibuga. Oya ashobora no kukigumamo ariko kuguma mu kibuga ni iki? Inshuti yanjye abushyira mu matako kajya. Nuko waramaze kugira ikofi ifatika kuryo nta muntu uzagusuzuma. Mu matako wacyumvamo mani, wacyumvamo nyine ntabwo nyine wumva ubushyuhe buke utanga nk'itako rimwe rikonje nka barafu irindi rishyushye ari akazuyaze urumva ugahita bagatogo. Ariko nta kundi nyine niyo mpamvu na ba Diamond bagiye barongora bazari urumva akagwamo umwaka wa kabiri. Projet nyine abafite gahunda. Amukureho fame amukureho ifungo uri kumva yigende. None se Kama akakanya ibikorwa washimira Shadibu. Wenda kaduhere nawe duhere kuri Kamaro. Ibikorwa washimira Shadibu kuri million followers agize ubona koko byamufashije kuba successful nibi. Nta kintu ngiye namushimira urumva. Nta n'ikintu namugayira. Namubwira ngo iyo miliyoni y'aba followers yagize profit nk'uyu munsi agere business yiwe. Abo bantu bose bafite bamufollowing bakurikiye iyo miliyoni bazaje bamukurikira muri ya business yiwe iri fixe iri ahantu, hanyuma nibwo abantu bazabona yuko na bya bintu yakoze batazongera kujudginga bavuge tubyibuze uyu munsi butuvugana afite business kandi abantu bamukurikira miliyoni n'abantu benshi baramutse habonetsemo 500 by'abantu bazajya baguteza imbere cyangwa 300 still waba uri umukire kabisa. Nama YouTube ntago zijya ziboneka. Ni ibintu ni byiza kuri we ni iki gikorwa cyiza ariko atari kuvuga ngo ni miliyoni ngo y'abagabo. Ariko usobanukiwe neza ukuntu igihemba ntago ndi deep cyane muri byo ihemba ndetse twese ntituyikoresha kitaduhemba. Wese watse ubururu yo katse ubururu karahemba. None aka kanya yende kutereza Serendis kumva no muniga aka kanya wowe Shadibu ni ikibona wamushimira mu byo byose byatumye agera kuri iyo success yo kuba yagira iyo million. Rado sujye ukora sorti no kwambara ubusa mubwire kugishkuri Shadibu yakiza kuza gukora biriya bintu byo gusiriyinga yitangiye ahantu hose ntago yari gutwinka kuri iyi ariko urabona ko mbere yari afite ibitako byiza sibyo urumva ameze neza ubona igikorwa kimeze neza kijeje afite n'amaso meza noneho akamenya kwifotoza agira amahirwe aho ikintu bita photogenic. Oya si photographe mwiza we ni photogenic. Ibyo bintu byose byagiye bimufasha kugira ngo agire abantu benshi bamufollowing. None ikindi yibohoye mbere y'abandi bakobwa bagitinya kugira gute kwambara ubusa cyangwa se ko wajya nk'ahantu ugashekinga nk'inyo yawe nk'ahantu urumva we yaragendaga akabikora. Rero abantu bose yashekinga photographe nawe yafata ka video yagashyira kuri Instagram agahita hashya urumva abantu bose batushiduka twamufollowing. Mugeze muhura live ari Shadibu se twaraho inshuro nyinshi cyane reka n'umwana hano mu kabari cyangwa iki twaraho inshuro nyinshi sinamenye ntabwo siranazibara. Mwamubonye gute bwa mbere cyagutangaje inshuro imwe watangariye Shadibu wenda mwabure mu kabari? Shadibu ngene isanzwe muzi kuva kera urumva ataranamera kuri akira aho ngaho nyina ari umukobwa usanzwe nk'abandi agendana n'ababebi tukaga ba Sonia abangaho mu miduha nabande bose urumva n'abandi ba sister baho ngaho za Rwarutabura. Nende ari muzi na waranzi nyicyo gena ni mupaparazi urumva Shadibu sagisi ni muzi ari inshuti y'abantu za bari abatipi bo muri Bigani nabande bose Shadibu so is urumva nyine urumva ngewe namubonye kuva kera n'uyu munsi ndacyamubona urumva gusa nyine namushimira ko ayo miliyoni yayujuje ariko noneho nayo byaza umusaruro itakubita business yari ya urumva niyo yakamamaza string urumva agafata ubundi bukobwa bwinshi akabushyira muri game bukajya bujya bakajya bashekingira ikibuno ari nk'umunani cyarimwe uskoro ugiye gushekinga umva bazagera na billion ngiye kwereka ukuntu yabigenza yerega ngende mu acteur natangiye sheka sara ataragiye gushekinga no mu acteur gaswe ntago no mu actrice Arimo se bro wewe mwarawe Shadibu byiuza amaso kumaso Shadibu mwereke videos muri kumwe oya singomwe ngombe ndi kumwe na mu mapuru party okay reka nyikwereka taza kugira ngo wenda ndakubeshya wafashe na telefone yawe vuye man ngiye phone yanjye ikintu cyose kigezo kitakijya kuri email n'icyasibika kuko n'urujyo man nyine nganjye nk'umupresenter yatwawe kenshi ariko nabirenze man nanjye ahantu mba ndi manzikari ngiye muntu kazo hari ari kibizuramu sha se bra birakenewe cyane so kuvuga kari urenze ari n'abana barenze kumurusha ibintu byagutangaje kuri Shadibu live mu amaso kumaso igitangaje man abantu bose reka nkubwize kuri bro je ku myaka yanjye kuri adresse yanjye nanjye narindwaga mubi sibyo ikintu ngiye kukubwira man onwema makuru ariko iboro baze no kwireba kuri Kim TV uye musubize reka nkubwire
ikintu kiri kuntera ubwoba yamusubizemo reka nkubwire yamuhe amakuru araza gusubizamo reka umva Jado mana ababebi bose ndi guterwa ubwoba n'ukuntu bari gukura bameze mane usiko babaye amakoro y'irobro nta mukobwa utakigira inda nimba ari ububyeri nimba ari amahano babakorera hiherereye basigaye bagira inda cyane hari umubebe usigaye wabona utagifite inda bro ariko zimpamvu se ibaze ba mama babyaraga imbyaro 10 abantu bakera babyaraga imbyaro 10 sibyo bakabyara imbyaro 7 imbyaro 8 buretse gato kamaro imbyaro 8 none anga style na mama wambyaye iyo nda nayafite mama ajyaga bahita ku rutariro bakabarajombaga umuheha nka boro kwa kundi inzoga zazigitabitse mu ahantu bazi urwagwa rushyushye umushyuhira abo bana ba kera ababyeyi barafataga bakabacya ku rutararo bakajomba mu muya mu gihe umusaza agiye kumva ko rwagize kurwanya imeze neza yes abo babyeyi banywaga inzoga nabo sibyo amaprimunsi icyo gihe ngenda byuka nyine umwana agiye mama amfataga yapfundura primunsi agahita nyicaza nanjye akamaho nabo barazinywaga mani ba mama bacu harinde ubona koko bafite ibi bicece ari byo baziho mana mbese biterwa n'iki bikoroyiro no ikintu kibitera se siko bari kubakoroyiro abakobwa impamvu bari kugira inda nini zimeze kuriya ni kubera ikintu bita imvange y'inkoko bazombe gatoya se bazombe gatoya nyine bazombe gatoya imvange y'inkoko imvange ya brushette imvange y'igiti imvange ya zingaro imvange y'isamake urumva ebana noneho bya bikoko imvange ya kokombure imvange ya kokombure urumva noneho mukwanga abakobwa bose muri no minsi bose bakoresha ikintu bita imvange avanga ari inkoko arengejeho kokombure ngufi muri grit mukanya ari mugoroba akabari muronomo akarya kokombure ndende y'umunya Nigeria akarenza isamaki ejo mu gitondo akaba yicaye ari kurya inyama z'ibiti cyangwa bya zingaro ku Gisenyi urumva ari kurenzaho kokombure y'inzayirwa urumva ni nako kubita uyu munsi yakubise cya Remy Martin ejo mu gitondo zabanywe Johnson ejo anywe ibihari ngo focus iki niki byo basugo umuntu yamara imyaka ingahe atarahamabwete koko niyo mpamvu hari uzajya ubona none ari kugira urugendo numva rero umukobwa udafite inda cyangwa utambaye za kirisi zo bimbazo zigera hano hejuru zihisha jado ngiye nkwemera akantu ba mama byaye imbyare 10 naguriye igikarisa cyo muri gifungira oye abanje kundi imigikandara urumva ni mwiza afite isura nziza mbere yarananutse nyine afite mu nda zero ariko none icyo gihe twajyaga dukora urukundo noneho ejo bundi ndamuhamagara yaramaze iminsi ngo aba Uganda namwandikiye kuri Instagram ahita ampereza nimero ahamwe ngo ndi mu Rwanda tuzabonana ndamuhamagara tujye gusangira ebana arambwira ngo nkubwire ngo mbonye ngo ntago wamenya koko nari imeze ariko ngimeze ahita ambwira ngo hari umukandara anyereka ifoto ngo ariko nashatse nawe ubuzi ngo igikandara bafungisha ngo umukandara bafungisha ngo se ufite indi ifunguye ko uvuye nanga yifunze ngo umukandara bafungisha ndagenda ndabaza baba barawunyeretse man ndavuga se ndakugura igikandara gute ngo ntago ari igikandara gusa ngo hakenewe ni kariso ngo n'igikariso ngigikabutura kizamuka nawe ngo kikabifatira rimwe ukubera ko ngo hano nagiye barampinduye ngo sheri wangu ngo nago wabyumva vangereye neza ndavuga okay sawa nahise muboroka vangereye neza arakantu uvuze ngo ngaba Nigeria ngo bakongomani ubundi nk'ibihugu nka 5 muri Afrika ushobora kuduha bimwe abasore badasanzwe cyangwa bimwe abasore bakunda igitsina gore sha umuntu wa mbere warimeneramo ku mukobwa apana abagore bakunda igitsina cy'umugore ibihugu nibyo nijye mashaka kuvuga mvuga ngo bakunda igitsina gore mu makora abagore bakunda igitsina cy'abagore umuzayirwa aza kwisonga dorara rimena kabisa umuzayirwa yavuyeho hano muri East Africa cyangwa muri Africa umuntu wa kabiri ni umunya Nigeria ubwenge buracurama urumva umunya Nigeria yavuyeho urumva ukurikiraho ni umunya Kenya ariko ntabwo aritanga cyane nagatanga ifaranga ahubwo akoresha nuza psychology abakobwa benshi bakundana n'abanyakenya barongorwa n'ubwenge bw'abanyakenya ntabwo barongorwa kubera amafaranga umunyakenya ubuse umunyarwanda amushyira kuri aya umunyakenya ukanabigenza se we akuganiriza akwica mu mutwe akwereka ko uyu munsi yari kugwa 100 ariko ejo mu gitondo azakubakira uruganda kwirebera tayari aba yakurangije kabisa kandi urabizi ko bari muri konso bari hejuru
muri education no muri construction. Abanyarwanda rero abanyarwanda babikora nk'ubusazi. Abanyarwanda dukunda kureba naho kenshi usanga njyewe niba nabonye Jado ubayeho neza witwariye nk'imodoka yawe ya Audi urumva ngo kubera yuko ngo twiganye mu kigo kimwe cyatwa twarakoranye itangazamakuru twese nanjye ngomba gusa nawe naho ngaho rero ibintu byose bakora bikora mu busazi niyo mpamvu bitanaramba niyo ngo uyu munsi ushobora gusanga umutipe ari kubona umukobwa mwiza wa danje nkakora tujya tubikora ejo mu gitondo ukabona ari kumwe noneho nasi ukabona ari kumwe na Esperance ya yindi ya danje ukumva umusenegare urumva ebane cyangwa umva umunyazamburi wa fake byatari ugahita byagenze gute ejo yari yahembwe sibyo ashaka kubaho nkande ashaka kubaho nkawe kubera ko bahorana kandi ukaba ufite ahantu ukora baka zawe urumva nanjye nashatse kubaho nkawe ariko nabayeho nkawe umunsi umwe gusa ariko uyu munsi nasubiye kubirutse nk'imbwa urumva niyo mpamvu nabona abakobwa benshi hari igihe ubona umara nk'umwaka utabona umukobwa cyangwa imyaka 2 wazajya kureba ukamusanga ngarwa rutabura cyane kuri boutique akenyeye ikanga ukavuga uyu mukobwa sinahuriye nawe kuri Chilax Nyarutarama ari kumwe n'umuzungu ameze neza ari kunywa marura andi marura 2 bayazanye bateretse ku ruhande none musanze cyari kunywa Primus ari kurya n'intoryi n'ibishimbo n'ibirayi ndagaso kwa kwisimbukuruza abakobwa barihinduranya Jado barihinduranya na amahirwe nanone bafite ariko ndashaka kubagira inama Adamye tunasoreza turebe abajene abakobwa b'i Kigali bagwa mu bishuko bitandukanye tugituno tujye inama sasa aho uri umujournalist bitekerezo runaka ugenda utanga cyangwa se binafasha societe muri rusange reka dusoreze kuri icyo kintu ndashaka kubagira inama nanjye mbabwira ati akazi barimo gafite imyaka runaka urasaza ikindi n'abandi bakobwa bari kwanga gushaka bivugishwa ngo nagikwe man umukobwa urenze imyaka 27 atarashaka abatekinze diske yuko we ubwo azashaka amafaranga mpaka yabonye akagira ibikorwa remezo hahandi bizakomveka kana kagahungu gatoya bivuze ngo ibyo anzi ko bamukorera azabikorera umuhungu so ndagira ngo abakobwa rero bo bitekerezeho urangije university like mu myaka 23 24 afokasinge kugira famille nagira famille n'umundi azabyara babiri agira ubuzima bwiza nanone arekera abo ngabo no ikindi uretse Kamaro ikindi ameza yizira mayide menshi akamaro yego Kamaro ataragenda nago ibyo bintu uvuga byakunda kubera ko uyu munsi umwana ari kwiga ashaka kurangiza secondaire ngo abe Shadibu urumva cyangwa se abe Shiba sibyo nago uyu munsi ubaze nk'abakobwa bari mu Rwanda bari muri high school no muri primaire ukabasatura imitwe ariko utayisatuye ngo itandukanye urumva nyine ukabinjirira ukabarira mu bwonko wasanga harimo amafoto yo kuri Instagram urumva harimo imyenda myiza urumva harimo kuririmba urumva harimo kumodoringa urumva nago wabonamo umwana uyu munsi uri kwiga avuga ngenda ashaka kuzaba minister ashaka kugira ngo uzamubone w'umukobwa noneho wenda abahungu baragenekereza ariko umukobwa kugira ngo uzabone nk'umukobwa uyu munsi uri kwiga ariko ashaka kuzaba Miss Rwanda nyuma yo kuba Miss Rwanda akaba umuhanzikazi cyangwa akajya aririmba amakaraoke mu kabari urumva nyuma y'ibyo ngibyo akaba umusileyi akeneye kuzaryamana n'umuhungu wa Cristiano Ronaldo urumva kurusha uko azaryamana n'umuhungu wandi wa Joe Biden so urumva rero naga social media nizo ziri kutuyobora social media nizo ziri kuturangaza nizo ziri mu mitwe yacu none urubyiruko izi generation ziri nyuma yacu masirika zino zo zirahagurumanisha byanyabyo sako ziva ngo hayiye hati nimvuri kugatura bango hayiye bano bono no hazashya byanyabyo ndo icyo kiva kijye munsi y'indi bateke arigiye kwanda maje yigeze gushya ninde ruhatwitse Niko kakabana none ndi kumwe na MC Nario umushuti we aramo MC Nario kuna gupostinga akavuga ngo nyine ngo hano ngo abanyamakuru ngo mujye ngo wabaye akakana ngejo bundi wakandiye yaravuze ngo hano ngo kuri wakanda ngo hayiye ngo apana ngo bya bindi byayamvugo ngo abanyamakuru ngo ni mujye umutabare rero narakwana magiye yize gucyo ndi kumwe n'umutipe aramamagara nka saa 3 zikika arimo ambwira ngo umunigama umwana ngo kwanda amajyaye no umutipe yari kumwe n'umundi mushuti wanjye waruvuye South Africa n'umundi twibera ahantu ariko afitemo ibikorwa by'inkweto bamubwiye ati bro haye kwanda amajye
ngo wadashyase kandi hari gushya Kandi hari gushya. yarabaye hari cyana bahamagaye wakivuga ngo mani ngo uziko wanyu hari gushya ngo hagomba gushya none hari gushya bya nyabyo kigeze mu rugo gisanga hakongotse urumva ebana inzu yahiye ivurira gutumuka mu ngo uziko haye koko so Jado niwe yoboye iki kiganiro twakomeje turi kugana ku musozo kabisa tugana ku musozo n'ubundi twari turimo dutanga inama wowe uragira uti abakobwa bashake bakiri bato hanyuma se abasore abajeni eka noneho ngena bro minisiteri y'urubyiruko n'umuco na siporo cyangwa perezida muri rusange utabara abanyarwanda dutabare mwana ni gute data bukwe ashaka ko njyewe nk'umukwe mba murusha amafaranga bro wowe ufite umukobwa ninza nje kugusura nkagusanga muri saro uranyicaza umukobwa ukaba umubwiye ngo mwakire mu gihe umukobwa agiye kunyakira ukambaza ngo uri uwo kwande ufitiye kampani yawe ikora iki man direct akubaza ngo kampani yawe itwa ngo iki arakubaza ngo uri uwo kwande yava wamwibwira ngo kampani yawe ikora iki data bukwe arashaka ko mba murusha amafaranga nimba ufite no grit ariye arashaka ko mba mfite none ngewe na uno mba mfite Marriott izo hoteli zose mbe murusha amafaranga ariko nani muri umwarimu wakwifuza umwana wawe kazaba niba twubakira abasaza bakera baratwubakiraga umva sababu bakira siki ese uragira ngo umwana wazagende ejo buna agaruke kumureba ameze nko afite amatama yagubanye nk'umukecuru ukuruza umuyawe w'igiti ako kantu ko gatuma abahungu tudashaka nacyo ahubwo none mubwira ikintu wakora databukwe nakubaza umva uzifate nyine nujya kumureba nujya kureba sobo uzamubeshya urumva none numara kumubeshya azagira ngo uri umukire uzamubeshya amakampani bitumubwira ati ufite ibiti limited urumva cyangwa mubwira ati kampani twa amazi magari urumva ati manyura ivanya amazi mu musozi yajyana mu gishanga ntabwo wabura ikintu mubeshya ubwira ati rwose nayitangiranye n'abana nyine kubita injoga za danje noneho azahita ko nyine nawe uzahita umenya ukuntu ameze zasanga nafite umufungo nirangiza azahita kweremerera umukobwa we ugende abantu umufatishe numara kumufatisha fresh so bukazaza kubasura asanga wicariye mu nzu y'icyondo hariya warambije wambaye n'ikabutura yacitse hafi y'intuze ariko wajyumva bari reka nkubwire none wazakwita imbwa ubwo nakwita imbwa ubwo uzabura umukwe w'imbwa ubwo umukobwa wazaba afite iki umugabo w'imbwa njye nagira ngo babitekerezo bro bareke kwumvisha ko dukwiriye kuba tubarusha amafaranga bo bakoze kera umuntu agabira undi nka bro umuntu agabira undi umusozi sibyo umuntu agabira undi umusozi twebwe generation yacu ntabwo twubakiye muri ibyo bintu man generation yacu abasore ngo bashaka kurongora abana babakire none c'est exact bro umwana wo mu bakire ngiye nizo dream nzarongora umukobwa ese gute mvuka muri famille cyangwa man muranye ngo njye kwishomeka akantu nanjye gasaba umunyu igihumbi nakore wanjye kazakijyane wabo ntabwo byashoboka uri kumva ntabwo byashoboka ikintu kiro rero badatabuka bareke kumva ko tugomba kurongora abana babo kuko tubarusha amafaranga ntabwo bishoboka bamenye ngo generation yacu bakiye kuri connexion Jado njyewe ngo sharing ahantu utereye akarakubeho nkuko mane muri covid twarabibonye umwana wo mu bakire muri covid twarabonye umuntu utarakoraga mane yagiye ku kagari gufata umuceri n'akawunga mu kikamaro umwana wo mu bakire arifata akavuga ngo ngiye ngo gupfa narya imvange ubwo ngiye uwo muntu namurongora neze none ubwo se utamuboneye inkoko ya buri munsi urumva haza umubwira iki igitondo byababwiye tujye kuri gufata baga ngaho nyumvira ambwira baga ngiye mbere bavugaga baga ngahita numva baga yo gushyiramo amakayi umuntu agiye ku ishuri urumva naje kumenya baga nyuma urumva shaka ko abana bo mu bakire babaho neza we ngo mani ngo tuvuye mu rugo turiye baga muvuye mu rugo muriye baga njyewe ese nawe wumvise ngo bagaburiye intabire ntiyayiririye kuri TV yayiririye kuri TV kwa intabire kubera ko utamenya ibyo ari byo intabire se intabire se urayizi ukubahinga yego nyine nicyo bita intabire none se ntabwo yayiririye kuri TV kwa Irene ntabwo wamubonye mu minsi none se kira kintu wakivuga iki ntabwo wacyumvise wowe wasanga warariye intabire ngo narayiriye barabaje ngo intabire urayizi asanga ntayazi baramubaza ngo warayiriye usanga warayiriye ari ikirizo none se nyine ntabwo yabimenya urumva arababajije aricyo bitwaye kuba atabundi uko nabonye byarateje amagambo menshi hariya aricyo bitwaye kuba agiye kuba Miss wenda atazi intabire cyangwa ntabwo hise kuba Miss bisaba kuba warabaye agronome arababajije igisirikare ngo
ibintu ngiye kuvuga simbizi nimba atari bibi. Ariko abantu nabo bajye bareka abantu babaze muri generasiyo yabo. Gutyo ubundi bifata ukaba ufite imyaka 45 ukabaza umuntu w'imyaka 20 urumva cya 18 wumva mwahurira hehe? Kuba umwana atazi intabire urumva afite wenda zi computer maka azi no gusobanura maka mu buryo butandukanye urumva. None se uwo nguzi intabire arayizi n'uwo nguzi computer nawe arayizi, ntago ari ngombwa ngo agiye kuba miss. Na agronome se yari kugenda areba imirima n'ahantu bagomba guhinga imyumbati cyangwa bagomba guhinga ibijumba. Abantu nabo barapostinze wagira ngo yaciye nk'amabere, bajye bambabarira. None se urumva atagomba kugira ubumenyi rusange ku gihugu n'imibereho y'abaturage? Ubumenyi rusange se hari umuntu wifuza guhinga? Umuhinzi we naba yumva yabivamo akirukanka agatisuka urumva. Ibintu abantu bikaba bibajena urumva. Umuntu none utaranabibaye mutegeza namenye ibyo ari byo, ariko uzikwirirwa wirenze isuku kubita gutya ukoresha amaboko urumva icyo kikumanuka kikava mu matwi kigashoka mu nnyo. Bagiye mumbabarira. Ubwo abanyarwanda 80% niba batunzwe n'ubuhinzi, kwitagomba kumva imibereho yabo ukamenya ukagira n'amakuru ku buzima bwabo. Aya none se uragira ngo nabara abamisi tubajyane guhinga bamenyere ku mibereho y'abanyarwanda. Uzi ko gasuzo kumva ikiganza kimeze nk'amazi buriya bwana urabona yabasha gufata isuka buriya yabasha kubagara. Ariko sibanga nanjye sibanga araje afashe rakirete aje wandika ko nufata rakirete aze no kwishuri kwa usohora amazi muri dushe bangiye kubona mbona umuntu cyajemo amabavu uraze bazishura n'abandi. Uriya se wamubazaga intabire warayizi urumva, uretse kumva bayivuga. Uriya se kavukire hanga kimisagara we iyo ntabire yiziye yirene. Nese kuki yayimenye barayimubwiye nyine ubwo ngubwo wenda bene waba ariko uri ntayazi yahinze Yesu uriye. Reka dusoze reka mashimire cyane kabisa ku mwanya mwaduhaye n'ikiganiro muduhaye kabisa. Inguyi ni umujournaliste ndetse baje barebe no kuri Mr A kuri Kim TV banakora subscribe, ari nako bakora subscribe kuri Iris TV. Hanyuma mbaya we yakintu nabwira abantu urumva mujye mubaze abantu ibibazo byabo mubona bakushoboye bafite ubushobozi bwo gusubiza. Hanyuma mukore subscribe kuri Kim TV no muvandimwe ni hakora. Hanyuma murabizi ko Iris TV y'abana Jado muri kumubona, naho mukomeze mukoreshe ya ndetse mushyiraho n'ibitekerezo byanyu. Buriya ibashije kureba ikiganiro ukagena nta gitekerezo usangije abantu nabe bitwa nuko wabyihorera, ariko byibuze ugire ikiganiro nurangiza ushyiraho na comment yawe. Kabone niba udafite ubwenge bwinshi cyane bwagutse cyane ku buryo bitanga comment yahindura abantu, ariko nyine mu bugoryi bwawe bwashyiraho indi nyine isanzwe kandi nayo tukayishima. So Imana bawo umugisha mujye munasharinga. Hanyuma mukomeze mukunda ibiganiro by'abanyarwanda tuhashumike. Bombo cross munamfruinge kuri Instagram ni A250 na Kamaro mu following. Nye muramfruinga kuri Kamaro ugashyiraho aka espace gato ukandika Rwanda urumva ugahita ubona na Instagram yanjye ya mbere barayibye nde barayitirira, ariko iyo ndi gukoresha uyu munsi ndagira ngo mbebabwire ushobora gufollowing ufite 5,000 iyanjye yanyaye ifite 43. Iyo ngiyo niyo nkoresha yanjye, izindi baraziyitirira aho bizi namwe abasikama n'ahantu batari muri no minsi. Uzahita ubona ahantu handitse ngo umugaratiya w'umunyakuri aho hasi gato. Yes ruko bimeze. Reka nshimire cameraman wadufashije nabashimira mwese aho muri hirya no hino ku isi. Ari Jado twishimiye yobe ikiganiro diaspora bashaka kundemera urumva uvuga ati ura mutiparansetsa agira ibigambo bishimisha urumva ukavuga ati Kamaro kamuremere urumva yarekanye mwibwire nose momo ya Jado ni yanjye shaka none uvuga ati Kamaro kangende musangiza akantu n'ubundi dore ni handi dore harahiye ni 0787 7 48 71 61 yaba World Limit yaba Western Union washyira amazina nyine ni yandi nagahitashye. Murafashanye dore turi no mu bibazo bya Ukraine no Burusiya. Ikibazo ari bagiye kukivugaho mure mfite ibibazo byinshi cyane ari ibibazo bya Ukraine bindi ku mutwe urumva n'Uburusiya sindyama sinsinzira babamamagara abayobozi ese tubigenze gute rwose ushatse kundemera wandemera kugira ngo nibi bibazo mbone ukuntu gukemura. Abantu kandi batwishyuza bamenye ko ibibazo bitoroshye muri mizi. Cyo cya Ukraine n'Uburusiya tuzishyura nyuma. N'ubu ni mugoroba nari nkirimo mbona n'ucyananiye kabisa. Yola. So dushoje ikiganiro nitwa A ni kuri Kim TV, turi kuri Iris TV n'iki kiganiro munakira kuri Kim TV every year, every month, every week, every day, every hour, every minute, every second. Ebana mutwiteho mudufollowing tuzajya tubaha ibintu byiza kandi bigezweho. Jado ciao.